Vava rero. Umuvandimwe wanje. Ubitwa n'inkuba. Agenda ubusa nkubona nkinga wakakubitwa n'inkuba. Ndakuvumye mvuka mu basinga. Kakubitwa n'inkuba. Mwana ubuyaro pasa kabasha yamamagaye. Ariko hera kuri masakura duhere kuri Geraldimbabazi. Inama zose bangiriye nzirenze ko ndakuvumye hagati y'abandi babyeyi tu. Nyine bura n'umuntu ubutaraciye mu ishuri wenda abantu batagize amahirwe nibabyumva ntibabyumve nabi. Ariko buri umuntu ubutaraciye mu ishuri ari umwana wakuriye mu rugo mu ihene ajya kuragira iki ajya kuvoma ari mu ntama ari mu yego ataragira amahirwe yo kuba muri societe yego hari igihe nyine ari kuri aba bameze akapfe wangara uzafate turashinga ugende umurike muri nyina ntabwo bwanjye bifite buzanyemera kumurika muri nyoko nzi ko ari wowe waturutse muri nyoko nzi ko twese ariho duturuka wa wiki papfu zagenda uhambwa muri kamuri nyoko karindagire asigomara kuba barekera kuba barekera dukuri kuba uva narababaye n'uyu munsi sibyo vava ukuntu ateye sibyo yego nakubwiye mu buzima busanzwe n'umwana mwiza ntacyo yakwima gifite yego kandi buriya no mu mutima w'ukuntu ateye ikintu atakubwiye ntago gihari yego ararakara vuba kandi umujinya ibintu byose umuterereje akabivuga ntagira kontrole y'umujinya we yego n'ubu ngubu twari turimo tuvugana njyewe ndamukunda pemba mugira wenda arankuriye sibyo yanambwiye ngo ntabwo ndusha ubwenge yego ntabwo mbumurusha kuko ntabwo ari njye umugejeje hari ageze ariko buriya n'abanyarwanda banyumva sibyo kirazira gutakaza umwanya umwanzi wawe umwanzi wawe uzamwemeresha ibikorwa byiza njyewe inama namugiriye namubwiye vava urabizi ndagukundura umuvandimwe wanjye nta mwanya ufite wo gutakaza kuba kwanga kandi iteka ryose nubona nta muntu ukwanga kirazira ubundi niwicara nta muntu ufite ukwanga uzamenye ko ufite ikibazo ubundi ugira abanzi umwanzi wawe akwanga kubera hari ikintu uri kumurusha yego nubona abantu bose bagukunze uzamenye ko harimo n'ikibazo yego abantu bakwanga cyangwa bakugirira ishyari kubera bari kubona hari ahantu ugeze hari iterambere uri kugeraho wowe rero wihangana n'abakwanga mu bitutsi aho ubwo ukora cyane ubatsindisha ibikorwa byiza yego nta mpamvu yo kwirwa uhangana n'umuntu yagututse ngo nange reka musubize wayo ndabasuje kandi mbahaye ikaze mwebwe bakunzi ba 5 generation tv imana y'amahoro ibaho umugisha wewe wakoze subscribe ndakubwira ko utazicuza tuzajya dukomeza tuguhe show after show niyo mpamvu turi hano ku bwanyu kugira ngo tubagerere ahantu mutagera kandi tubazanira ibintu bishyashya amakuru mashyashya kandi ya entertainment ubuzima rusange ndetse n'imyidagaduro kuri uyu munsi rero ndi kumwe n'umutumirwa mu minsi yashize yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga avuga ko yigeze gukorerwa ubutubuzi n'uwiyitaga Nayiringabo muramuzi cyane ariko kuri uyu munsi tugiye kuganira ku bintu bidasanzwe fina ikaze kuri 5 generation tv urongerejwe ndumva uri kuvuga gahoro kuko nari kumva neza umwaka wawutangiye gute fina umwaka nawutangiye ari imvange nkuko bisanzwe mu mwaka nyine hazamo ibyiza n'ibibi ukishima hakazamo ukarira abari imvange ariko ndashima imana imana yaraturinze imana yarandinze nubwo ibibazo bitabuze kuza ariko imana yarahabaye
abantu baguheruka hari umuntu wiyitiriye Neri Ngabo akakurije dufaranga twawe twose twose amaherezo yaje kuba yaye amaherezo kuntu byaje kugenda nariyakiriye tuba tugomba kuba abanyimbaraga mu bintu byose yego nago ibibazo bigomba kudutsinda ahubwo twe tugomba kubitsinda nariyakiriye abatuzi babaho bibaho nyine abatekamutwe babaye benshi urumva nagizemo n'ubujiji nago mbihakana yego nago nagize amakenga ariko bitewe nyine n'ubuturage n'iki mbonye ifoto ariye ampaye na nimero imubaruyeho nkabona na statinize nizeye ko ariwe ntabwo nigeze ntekereza ibintu byinshi cyane ko nari nayihawe n'ubundi n'umuntu n'ubundi bacataga urumva nawe yaramubeshyaga ni ukuvuga ngo wayiguhaye yarakubwiye ati nshata na Neri Ngabo uti mpa nimero ye dufite nimero y'umustari abantu rero ikintu cyatumye mukunda ni uko nabonye yita ku bafana nyine namubonaga nk'abandi bose ambwiye ngo turacata nawe ndamubwiye uti yime nzajya imuvugisha yayimaye twe yaducata urumva nabitswemo icyizere ko ari wanyawe nanjye mbona niwe nawe urumva yarabitse ibinyoma reka tumenya ko ari umutekamutwe nyuma ubuzima buriyakira ubuzima bugakomeza fina reka tubwire abantu badukurikiye bajye bagira amakenga kuri buri kintu especially kuri izi mbuga nkoranyambaga habaho icyo bita abasikama abatubuzi benshi bitwaje imbuga nkoranyambaga bakaba bakubeshya bakiyitirira ibyo batari byo bagamije inyungu kuri wowe abantu rero bajye bitonda aha bakwitonda cyane kuko nyine isi nuko imeze yaranduye isi yaranduye n'abariho baranduye tugomba kugira amakenga tugasenga n'Imana kugira ngo iduhushurire mwe nabo bantu yego kuko ntabwo twe twabisobanukirwa iburengerazuba kuva iburengera bwaryo kuza mu mujyi wa Kigali abantu b'iburengerazuba especially Cyangugu n'abantu bavugwaho kugira udukoreyo twinshi ndetse no kugira impano nyinshi muri entertainment basangamo mu itangazamakuru basangamo ndetse mu mpande zose zitandukanye ubasangamo nawe akaba ari huva iwabo wa vava na Fabrice na Bamoriki na Banopja mufite ibyamamare byinshi haturuka ibyamamare byinshi n'abastari ariko buri umustari ni Yesu abandi ni imiyaga Yesu agenda bahuhiramo ariko umustari ni Yesu fina uyu munsi rero naguhamagaye kugira ngo tuganire ku bintu by'umuvandimwe wawe vava wamenyekanye nka Dore Imbogo Imana yamugiriye iteka imutera iteka abaramenyekanye mukomenyekana kwe bitungura benshi abo mustari karahava imboga ibibaye imboga byose ni Yesu bigena nyine niyo mpamvu zo ngo umustari ni Yesu aba yabahuhiyemo kubera ko ugereranyije aho umuntu aba yaravuye yaravukiye ntabwo ari uko nyine n'Imana iba yabagira ubwo buntu Dore Imbogo rero araje abaye umustari agiriye umugisha kuri social media abonye abaterankunga agura intama agura ibimasa nk'uko abivuga n'akarima ariko mu minsi ishize nk'ibiri cyangwa itatu hari abagiye bakritika ku mivugire ye ku myitwarire ye bamwe bati dore agafaranga karabonetse atangiye kwitukuza wowe urateganya kuzitukuza gusa ntabwo ugasanga atari no kwitukuza ari amazi meza kandi amazi mu cyaro ubuzima burahinduka ariko njye ntabwo nabikora ariko nawe bizaza amazi y'Ikigali ariko uko ndi nyine ndabishimira Imana bamwe ngo yitejeho ikibuno ibintu biri ariko yego ikintu nguhamagariye ni ibintu bimaze iminsi bicicikana ku mbuga nkoranyambaga aho vava cyangwa Dore Imbogo cyangwa Valentina agaragaye kenshi ku mbuga nkoranyambaga ari kuvuga amagambo ateye isoni benshi bavuga ko atarezwe wewe wabifashe ute nk'umuvandimwe we atarezwe gutukana oya nyine abantu bakavuga bati uyu si umuco w'umwana w'umukobwa kuza kuri social media ugatukana
Aya nta muntu ubutararizwe ahubwo biterwa n'uburyo barakiri ubwo burere wahawe. Aha. Vava rero umuvandimwe wanjye. Nta sano ry'amaraso dufitanye. Yego. Ariko mufata nka mukuru wanjye cyane ko ari umustari kundusha. Kandi nawe ukaba ari muri iyo nzira yo kugira ngo utabore. Yego. Vava rero ndamukunda. Vava nubwo bimeze gutyo, vava buriya ni umwana mwiza. Ukuntu ateye nyine buriya n'umuntu uba utaraciye mu ishuri wenda abantu batagize amahirwe nibabyumva ntibabyumve nabi ariko buriya umuntu uba utaraciye mu ishuri ari umwana wakuriye mu rugo mu ihene ajya kuragira iki ajya kuvoma ari mu ntama ari mu yego ataragira amahirwe yo kuba muri sosiyete yego hari igihe nyine ari kuri aba bameze ndetse n'abantu bize nabo babamo ugasanga muri karasi abamo mene uwo muntu udafata ibintu kimwe nyine wakira ibintu nabi twakundaga kubita ngo ni ibifura yego barakarazwa n'ubusa akantu gatoya agahita arakara kandi wakumva ni wamuvuga yego hari abapasiteri hari umupasiteri waje ahanurira vava ko natitonda afite umwuka wo gukenyuka vava nawe yararengereye yesu wenyine niwe ufite ubuzima bwacu mu biganza bye ariko yavuze ko yatumwe n'imana ntabwo ntabwo imana ituma kuriya imana ahubwo irakuburira akavuga ngo umwana wanjye uri kugenda muri izi nzira ikagukebura kuko twese turi abanyabyaha kandi imana ihora yicaye ku ntebe y'imbabazi irabizi ko turi abanyabyaha turi mu isi ihora ahubwo idukangurira kwihana no kuyegera cyane igahora itugirira imbabazi ntabwo imana yagutuma wunda gukenyura gutese ndagaruka kuri vava n'umuntu bahanganye umva aramutuka koko akamutukuza abantu bavuze vava agafaranga kamaze gutuma utinyuka urumva kuri social media nimbuje ukagira icyo uvuga abantu bakakumenya umuntu kwicara akagukritika numva ko ari nta kibazo cyane cyane yuko uba wagiye ahagaragara uba wabaye icyo bita public figure abantu ntabwo bakira ibintu kimwe vava ukuntu ateye sibyo nakubwira mu buzima busanzwe n'umwana mwiza ntacyo yakwima gifite yego kandi buriya no mu mutima w'ukuntu ateye ikintu atakubwiye ntabwo gihari yego ararakara vuba kandi umujinya ibintu byose umuterereje akabivuga ntagira kontorore y'umujinya we yego n'ubungubu twari turimo tuvugana ngenda mukunda pemba mugira wenda arankuriye sibyo yanambwiye ngo ntabwo ndusha ubwenge yego ntabwo mbumurusha kuko ntabwo ari njye umugejeje hariya ageze ariko buriya n'abanyarwanda banyumva sibyo kirazira gutakaza umwanya umwanzi wawe umwanzi wawe uzamwemeresha ibikorwa byiza sibyo n'iterambere wowe kora cyane ahubwo utere imbere ukora ibyiza guhangana n'umwanzi ntabwo ari ugufata ngo umutuke ntabwo aricyo kigaragaza ko wamutsinze vava mwaraganiriye mwari kumwe mu nama wamugiriye wumvaga wamugiriye iyihe nama we yavugaga ko yarakajwe n'iki gituma ajya kuri kamera ngewe inama namugiriye namubwiye vava urabizi ndagukundura umuvandimwe wanjye nta mwanya ufite wo gutakaza kuba kwanga kandi iteka ryose nubona nta muntu ukwanga kirazira ubundi niwicara nta muntu ufite ukwanga uzamenye ko ufite ikibazo ubundi ugira abanzi umwanzi wawe akwanga kubera hari ikintu uri kumurusha yego nubona abantu bose bagukunze uzamenye ko harimo n'ikibazo yego abantu bakwanga cyangwa bakugirira ishyari kubera bari kubona hari ahantu ugeze hari iterambere uri kugeraho wowe rero wihangana n'abakwanga mu bitutsi ahubwo ukora cyane ubatsindisha ibikorwa byiza yego nta mpamvu yo kwirwa uhangana n'umuntu yagututse ngo nange reka musubize wayo uwo mwanya ntawo dufite ibintu byinshi twakora byaduteza imbere byatugirira n'umumaro nta mpamvu yo kwirwa duhangana n'abanzi bacu dutukana nange nibwo nkiza mu itangazamakuru yego ariko hari abatangiye kunuka gusa ko ntaguhamagaye nziranye n'abanyamakuru benshi yego kandi bamambwiye dukora ibiganiro ariko njye nta mwanya mfite wo kujya gusubiza abantu bantutse ahubwo abo ngabo ndababwira ngo imana ibasange sibyo imana ibikomba ahubwo ugomba kumusengera imana ikamusanga agahinduka nk'umuntu waganiriye na vava murabana mu buzima bwa buri munsi mbere y'uko ajya gukora ibiganiro uba wamuganirije ndetse hari n'aho nababonanye
aba yaje agakora ibiganiro nawe uhari wowe bitekereza gute ubundi akubwira yakubwiye ko ari iki cyamubabaje cyane kurusha ibindi ikintu cyamubabaje nyine ubundi yanga umuntu umuvuga icyambere ngiye nagira amahirwe yo kujya mu bukwe bwa Deben nari ndiyo haruko imana nyine duhuhiramo urabona nago ndi umuntu mugane wa wundi ngo ntagira sura ryo kuri yego isura ya vava ntagira kuririmba mu bukwe bwa Deben ariko hoya nawe yararengereye urasa abantu bose barimo haranuko ari beza kuburanga n'imana n'imana ibikora nange rero ndi mu bantu bagiriwe amahirwe yo gutaha ubukwe bwa Deben yego nta invitation uri kumwe n'umuvandimwe wawe vava twari twajyanye n'abandi hari harimo n'abandi bakobwa bavuga namwise neza Josiane nawe yarahari nawe yarahari urumva ngiye twarinjiye Deben yaraje nyine vava aravuga ngo banze ko twinjira urumva arabimubwira yego vava nyine ubundi when avugira ho tu avugira ati Deben banze ko twinjira uko nyine Deben nyine agira gutya ati ndanze ko mwinjira ati nikira kigabo ati kubera iki bari kwanga ko mwinjira ubwo icyo kigabo yavugaga ni cyande ntabwo ndabamenya nyine ni umugabo yanze ko yinjira ntabwo mbizi ni muyoboke yego noneho rero turangije twahise twinjira tuza nyine inyuma ya Deben twinjiranye n'iri elementi uri uririmba ngo efodet le producer abantu baramuzi cyane uri uririmba apucuri n'inana yego bari abastari bose yego hari ukuntu rero yasa guhuhiyemo nawe uyumva ukavuga uti reka kakwicazanya n'abakomeye yego reka mbe proud yacu ndinjira nyine nanjye ndavuga uti imana irabikoze reka nanjye nibinjire ndinjira ninjiye ngewe vava yarandi inyuma nari nzi ko nawe yagize amahirwe yo kwinjira ndinjira noneho ninjiye nyine bakajya batubwira ati mutambuke nanjye ndangije nyine nk'abantu bari kumwe n'abasitari batwubashye cyane nari ndinjira noneho njyewe natunguwe nuko before mbere yuko twinjira hari uwabanje asunika njyewe nari ndimo ndafotora ndi gufotora Deben yarandi imbere noneho arangije turi gufotora sinzi muri baraba niba ari amabosa bari abanze yego atubuza gufotora atubujije Deben aravuga ngo nimureke abana bifotorere urumva Deben ni umwana mwiza yego urumva asunika vava amusunitse niho vava yese arira ngo usengukire kunsunika kimpori baramusunitse bamusunitse nyineho Deben yabivuze kabimureke abana binjire yego niba ngiye rero bataramenye ko turi kumwe niba barabonye nanjye ndi umuntu ukomeye nk'abandi bose imana iguhaye icyo cyubahiro nawe uba proud yacu kuki wewe winjiye se vava agasigara kandi ntabwo namenye ibyabaye nari urumva nari mfite telefone ebyiri iyanjye n'iya vava ngiye nari ndi imbere vava yarandi inyuma ngewe nyine ndi kumwe na ba junior giti na elementi na krisizi nuriya uririmbe up truly you fund Afrique. Ura waririmbye. Okama. Mukama. Ni Okama. Bara ni twinjiranye. Mukama turamusuje. Hari igihe Imana ikwira promotion. Mbona njyewe ntihagira umvugaho nari niyambariye nyine nanjye. Mbona baranditse ndinjiye. Ntabwo rero namenye ibyabaye ko vava yasigaye. Kandi ngo wari ufite na telefone ya fotoza. Nari ufite na telefone ye ndinjira. Tuvugisha ukuri ntabwo wabagize poromosiyo ngiye nagezeyo ndamubura nawe ntiwasohoka ngo turebe ibyabaye urumva atangira kumpamagara ku yindi telefone ndavuga wa mana we nta poromosiyo nk'iyo mpaye ntabwo nyivamo tu ndavuga uti rwose Yesu abe yihanganye pe kambanze nihera ijisho kuko najyaga nkunda kurota mbona nabonye abantu bakomeye bari abasitari bose najyaga mbarota ngiye kurota ngiye kubona mbona ndababonye mbona uriya niyo bosco mana we ndishima ngiye nagezeyo urumva ngiye mu wawe nta waruhari se turimo sibyo tujye twivuga uko turi mushuti wawe neri ngabo nta waruhari ntabwo yari ahari kandi mu bantu bari banjanye nawe arimo nari nzi ko ndahamubona nabajije elementi arambwira ngo ntabwo yaje urumva hari umuntu wese wakubonye abona ko nawe uri umuntu urenze yego yaba yageze hano gutesa ndangije nanjye uzi ikintu nakoze ya promosiyo nabonye na andi muntu sha ampereza na nimero ye tayari
ubwo noneho yarayikwiyere naho zabuskana noneho urumva hari hari abakobwa abakobwa beza ba misi bakaje uri ibyana byo mubakire bikunda ukuntu ubyo usho ngo dore andi musha ngo wamumanga musuzu ndange simwagiye mukamusuzu ngo yasha ngo usa nanye ndavuga ariko iyi promosiyo imana yampaye ariko nyibyaza umusaruro ndagiye muguyemo ndamuhobera ati bite ni byiza nishime guhura nanjye ndagukunda wawe byiza cyane rero ndi mu bintu byinshi urabona sinzi ibintu narashinzwe mu kuko nabonaga agenda gutyo reka nguhe nimero yanjye tuzavuga ubuse niguhamagara nzakubona iyi nimero niyo nkoresha nta kibazo wanyandikira twavugana arayima ayiyandikira muri telefoni mukuramo password ayishyiramo bana babandi bampaye izandi n'ingabo bambeshye ndamubwira ngo ufite indirimbo yego ndamubwira nanjye ndashaka kuzamuka afite indirimbo nziza nanjye kuyimvisha rero nta mwanya afite wo kumva indirimbo pe ndumva ifite sound nziza we tuzaganira yego uzamamagara vava ubwo aracyari hanze aracyari hanze yego urumva ngiye nari nifite inzozi zo kubona abantu benshi si ibyo tuvugisha ukuri n'imana iguha umugisha nta mpamvu yo kurekura ahubwo nahatakarije amahirwe bahamagaye abahanzi bose bo gutaramira The Ben baragenda borasigara oya barabahamagaye abahanzi mwese nimuze mwese umuhanzi wese naza ahantu mpagaze nari negeranye na ndimbati iyo nari ndi kwigira mu basitari nyine urumva nari ndi kubifiringa umutima uri hari igihe amahirwe aza akagucika umutima ukajya umbwira ngo se ninde muntu uzamenya ko uri umuhanzi kurenza uko wowe wiyizi ko uri umuhanzi we proud genda nawe utaramisha amahirwe ntabwo bahatinze bahise ko nyine bahava baririmbye iyihe ndirimbo cyangwa bakoze iki babahamagaye bagiye nyine baramuririmbira hari n'uriya niyo bosco bose bahari nshaka kujyayo kubera bahamaze akanya gato nyine mpita birangira ntagiye ariko nari ndi kujya numva najyayo nanjye nkaba proud yabyo kuko burya ubundi niba wiyumvamo ikintu we banza ugirira icyizere abandi bakugirira icyizere ariko we wabanje kukigirira niko umutima wambwiraga aya mahirwe nyine aracika ariko ndashimira imana ko nanjye aho abakomeye ndetse n'aboroheje batagiriwe amahirwe bamwe kuhagera kuko hari abantu benshi bifuje kujya mu bukwe bwa The Ben batabibonye yego banakomeye bafite n'amafaranga na vava rega ntabwo yabibonye hanyuma rero usohotse vava mwongeye kubonana vava urumva ntabwo nasoje ubukwe njyewe icyo nashakaga naravuze ngende nirebere The Ben ndebe n'abo basitari n'umugeni ubundi witahe n'umugeni ngende mbahobereho agenda nifotoza nyine nifata n'uduserifi uvuga uti ariko mu mutima nkajya mvuga ngo nubwo bimeze gutyo hari umuntu uri hanze yaje kumpamagara ku yindi nimero arambwira ngo wanze niye telefone ndambwira vuba ndi gufotora ihangane ndakuzanira amafoto wafotozaga iyawe wafotozaga iye zose yego nafotozaga zose kuko pasiwadi yenda yize yego noneho abonye ntinzemo sinzi ngo abantu bari bafitanye isho ahita we aratega aragenda ndamubwira agenda mumbwira ahantu muri ndabasangayo ntabwo aya mahirwe yancika ndi gufotora hari abantu nari ntarabona na karaka kametisi k'akazungu yego kitwa ndi hano karaka karirimbye bamwita nde kameze nk'agasore nako narakabonye bamwita babu babu shan umwana mwiza cyane usaba bose narabahobeye urumva umuntu ukubonye hariya atavuga uti uyu muntu nawe ntabwo asanzwe bose naramuhoberaga nishimiye kukubona ati wawe iyo poromosiyo nyine ndayifiringa imana kuko yari iyimpaye ndabishimira imana ya uyu mwaka nubwo nakozemo agisida uturutse kuri siteresi kugira ngo ikiganiro twakoranye nakoranye na samu gakire wabonaga ko nta kibazo nari mfite ntabwo nari meze gutya ntabwo wari ufite izo ntofego abantu barabibona ariko utangiye gukira ubwo mwakoraga ikiganiro byari biri grave nubwo twahura n'ibibazo ariko dushime n'imana urabona satani umugambi yari afite niwo gutwara ubuzima bwanjye kuko byahuye n'izo siteresi zose mfite nari ngiye ahantu mu giturage shyiraho umumotari puresha ngo ihute ese kuri kunyihutisha nawe yari yishyiriyemo agacupa nta n'umwe wari uri muri nombare nari nazi ko nawe yanasinze urumva aho ngaho hari kugendera ubuzima bwanjye mubwira ngo wirukanke numvaga mu mutwe hashyushye buriya umuntu ushaka mu mutwe haba horoshye
numvise za challenge zimbeho zimbayeho ndavuga mana ubu nkuko nari nzi ko indirimbo zanjye zigiye kujya hanze n'udufaranga twanjye tukaba tuhagendeye gusa nyine hari nanjye nagezemo ubujiji n'abanyarwanda babyumva sibyo yego bagira ubushishozi kuko urumva njye nagendeye kuri icyo cyizere amfite abakobwa bagira ikibazo cyo gukunda abastari birenze urugero oya ariko njye nagaruka nte Yeah. Kandi baramwohereje mudufaranga. Ndiye impamvu. Nyine ni impamvu ibyahari. Ngiye kintu cyatumye mukunda. Niyo nyi mwandikira umuntu amaye nimero ye. Akandya sin. Nabimwe by'abastari. Ahubwo ngiye kintu namukundiye naravuze ngo uyu muntu yicisha bugufi. Naranamubaze kubera icyo umwanya umuntu uciritse nkanjye. Kambwira ngiye ndi umuntu wiyoroshya nyuma y'ubustari buzima burakomeze namwe muri abantu bituma mukunda bitewe n'uko nabonye agira urukundo anyitampa umwanya akanyandikira ikindi kintu cyatumye muhaye amafaranga sibyo njye ntabwo namuhaye amafaranga mu buryo bwo kumufasha sibyo ahubwo njyewe hari ukuntu ugerageza umuntu ukavuga ngo njye n'ubwo buryo nabifashe wumvaga ko ari kukugerageza ngo ugerageza hari ukuntu umuntu akugerageza wenda ashaka kugufasha kaba ese uyu muntu kwa bakeneye support cyane ubu wewe ndahara hano imana imukwika mugeze cyangwa wenda hari ikintu hari ukuntu imana imugenje we base agira umutima wo kuba yafasha abandi cyangwa ahubwo ni wa muntu ubukeneye support bafasha ariko we nta kintu yarekura ngera nabikoze ngira ngo ahubwo ari kungerageza vuba ngo reka mbereke abone ko nange ndi umuntu muzima ko nange hageze ukuntu bigenda nanjye nafasha abandi kuko yacishijemo arakana aranakambwira ati ikizamini ndi kuguha ndabona urimo kugitsinda uravuga uti urumva ati ikizamini ndi kuguha ndabona urimo kugitsinda ati ikigaragara cyo imana iguhinduriye ubuzima nawe wamenya abandi ako kantu rero abaranduza ndavuga nti umusitani nkuriya buriya ari kugira ngo cyane ko urumva nahise numva ko kwamenye nyine ari nko kunyisanzura kuko yaragendaga ati nari ngiye mu gitaramo runaka ati nyoherereza ijana ati imodoka intobokeyeho namwitaga bro nakanyita amafaranga wamwoherereje icyarimwe menshi nangana te ntabwo nigeze ndenze icumi icyarimwe namuhaga nk'icumi bitanu bibiri igihumbi ariko njye nkabikora mu buryo bwo kuvuga ngo ari kungerageza ndebe kuko njye numvaga azankorera ibintu birenze nkavuga ati nta gihombo ndi gusevinga nta gihombo uri gusevinga kwa kundi ukora ibintu byiza ukaba uri gusevinga mu ijuru yego ibyiza ukabisanga imbere turagaruka ku muvandimwe vava mu rugo bajya bareba ibiganiro akora mu rugo bajya bareba mu cyaro barabireba cyane bakavuga ngo ikize ntibumirwa barabireba cyane baramukurikira nyine vava abantu baranamukunda yego none rero nyine abantu bamukunda nibitume bamwanga sibyo reka tumugire inama kuko kuba yarakaye nta kintu asiga inyuma ahita akubwira gusa nanzi kagira nyine nta muntu kuvuga ngo rero ni atakubwiye ntago kibaho kuva kuvuga ngo umuntu niko yitereye ntago yajya imbere y'amategeko avuga ngo umuntu ngo yakoze icyaha ngo niko yitereye nyine ngewe niyo mpamvu mpindukira mubwira uti muvandimwe sibyo tumugire inama kuko uhangana n'abantu nta mwanya ufite ibintu byinshi wakora byaguteza imbere sibyo wakora umuziki nubwo bavuga ngo ni komedi nkura muci intege ngo nta ndirimbo ze ni komedi ariko nta kibazo ni komedi ariko imubeshejeho yamuvanye inyamashe kimugejeje i imutuje i Kigali nta mpamvu rero yo guca umuntu intege sibyo nibona n'umuntu atabishoboye ahubwo wamugira inama ukamubwira ngo shyira imbaraga ahangaha ndabizi iki kiganiro vava ari bugikurikire mugira inama nk'umuvandimwe we nk'umuntu mwaturukanye kure Nyamasheke mukaba mutuye muri Kigali mwese yego nubwo yavuga ngo yagutanzemo ntumurusha ubwenge ariko wowe hari uko umubona hari n'uko umufata hari n'inama wamugira yatuma ibintu bisubira mu buryo twongera kubona vava utari mu matiku utari gutukana w'umwana mwiza uduha show zisanzwe zisekeje ziruhura abantu stress zitarimo kubangamira umuntu wari we wese niyo inama namugira nareke gutakaza umwanya guhangana n'abanzi batukana n'ibindi nibyo nsubiramo we ahubwo niyongera ibikorwa byiza sibyo hari abantu bamukunda kandi benshi sibyo biriya bishobora no gutuma abantu bamufata mu yindi sura abanzi be bakamufata abamukunda abamukunda hari umuntu ugukunda
ariko bitewe n'ikintu ukoze akakwa ikiganiro twakoranya nabonye comment nyinshi abantu bamubwira bati hindura hindura warengereye kugira ngo ugire ishuti bishobora kugira icyo bigusaba ariko kugira ngo ugire abanzi akantu gato cyane burya kugira ngo umuntu akugirire ikizere cyangwa kubaka ikizere mu bantu biravuna sibyo binagusaba imbaraga kugira ngo ubake icyo kizere ariko kugira ngo usenye cya kizere abantu bagufitiye amasagonda no kubipa kaba gataka ushobora gutakariza ikizere ugahinduka nk'amabyi imbere yabo ya ikintu navuga rero ndamukunda yego ntabwo namwifuriza ikibi nareke gutakaza umwanya ku bintu nk'ibyo ahangana abanzi ahangana n'abamurwanya mu magambo ngo yantutse gutya na gutya erere nawe urakagira gutya na gutya wayi uwo mwanya nawe dufite nakora ikintu kimuteza imbere sibyo kandi ikindi anakizwe kuko birayo nta muntu wabivuga akijijwe urumva vava ashobora kuba yaraje akijijwe ariko ikigaragara cyo yaraguye kigali yamumeneye amavuta yamumeneye amavuta pe kuko nta muntu ukijijwe wavuga kuri ijambo ry'imana riravuga nubwo turi abanyantege nkeya nyine tutabikurikiza nk'uko bikwiye ariko ijambo ry'imana riravuga ngo umuntu ntabwo ukubita urushyi mu musaya uzahindure ntabwo twabishobora ariko base simubwiye ngo umuntu namukubita urushyi nawe agire gutya ariko namukubitire mu bikorwa atere imbere kurushaho aririmbe ajye ahita kurushaho ahubwo abanzi be bamuha imbaraga zo gukora cyane kugira ngo n'umuvuga nabi abone ko ahubwo yamuhaye imbaraga abanzi bacu reka baduhe imbaraga kugira ngo badusubize inyuma yego nareke rero guterana amagambo ngo yantutse ngo nanjye ngo yantutse igitutsi kimwe ndamutuka bitanu uwo mwanya yari kuba yanditse umuronko w'indirimbo azasiga n'abana be bakazamva akavuga uti mama yahimbye indirimbo yanditse neza ariko umenye ko kuri ibi binyamakuru yego ni ibintu bitava sibyo biba bizarebwa iteka ryose birababaje kuba umwana wa vava cyangwa umwuzukuru we azareba akavuga ngo dore mama dore nyogokuru yari arimo gutukana nta mwanya dufite rero gutakaza abanzi bacu reka tubakubitire mu bikorwa ukore utere imbere nk'uko perezida wa repubulika wacu yabitubwiye kadukubitire abanzi bacu mu bikorwa ukore cyane utere imbere yego fina wakoze cyane ku namugiriye umuvandimwe valentina cyangwa se dore imbogo niko benshi yavuze ko anabyanga kuba ariko ni izina ubundi nicyo wamenyekaniye hose ibibi numva ntacyo aritwaye kuko dukunda kuba turi kumwe mu buzima ngende ngerageza nubura nuko tuganira cyane amugira inama ahubwo tivuva imana akugiriye ubuntu ntuzabutesha amahirwe uzabubyaza umusaruro yego iri zina nubwo uryanga ariko niryo ryakugize uwo ari we niryo rikugize uwo uri we dore imbogo niyo niryo tuziye kuryanga fina nawe tukwifurije amahirwe mu byo ukora byose uri umuhanzi mu minsi iza tuzakora ikindi kiganiro cyihariye kivuga kuri talent yawe nyamashekerega baradutamo nta mwanya wo kuruhuka muduha yego indirimbo yanjye irasohotse muri weekend itaha turaba yes yego mu bigogwe kwi ruguru indirimbo nziza cyane ubwira abantu gusabana reka dusabane tureke inzangano nta kintu zimaze fina wakoze ku mwanya wawe waduhaye ku mpuguro wahaye umuvandimwe vava ibiganiro byacu ni akagaruka bazagukenera turapininga nimero yawe hejuru bazakuvugisha wakoze cyane murakoze cyane